www.dj Chérie, urabona hano hantu atari heza? Kubona ari heza pe. Umunsi wabaye umugore wawe, reba turiya tuntu turi kugenda hejuru y'amazi. Ndi kutubona. Niko nawe uzaba uragenda da, uzaba nawe uragenda nka turiya. Ese chérie, ubwo uri kubona ntazagwamo? Ntabwo uzagwa, ariko kubera uzaba uri mu mutima gwanjye. Uvuze ngo uzameka? Nzaba nkuhetse da, tuzaja turaguruka hejuru y'amazi, tuvuge ati: "Chérie wanjye na iyi turi kumwe da." Tuzajya ahantu hari Iki ni icyanjye. Aya ni ayanjye. Oya, ariko ni icyanjye. Ni ayanjye. Aya, chérie, ariko njye ni ayanjye, ni ayanjye rwose. Aho ukwereka utayaca, garekure. Aya Garekure. ni ayanjye, chérie. Nagahanjye, ariko amafaranga kari aganjye, uri kugajana aya acyahomba, ariko wowe Nabyemera. ni aganjye. Ye, ubwo nyine mwari muzi ngo mutaraguye ingoma mu giteme. Usaga amafaranga si agacu. Ubwo nyine wasohokanye umukobwa hano ku mazi, ubwo nyine ngo waje kurya icyayi, amafaranga manini igihe warayaguteze. Nyabunekaga amafaranga ni aganjye. Nanjye rero iriya mafaranga ni ayanjye, ubwo rero uri kuyita ayawe ngo ni ayawe. Uko mutagira isoni mwabibona. Reka reka, ntabwo Ariko iyo ubona unkubitira umugore njye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa mugore we, ndi kubona ibi bitorosha andi amafaranga gawe. Wakomeza ute se? Usigaye warabuze tuzi ko nagutekerezaga nkumva neza neza ndashize pe. Biragenda ariko. Kugira ngo waragiye hehe? I Burayi? Nese ko mperutse kuvayo ko ntakubonye? Yako chérie, nawe urabeshya pe. Ubwo wasanga aho wari waragiye atariho narindi. Urahagana he? Naragiye mu gace k'ahantu nyine ntabwo. Ah, oe, kariya gace nakageze nagezeyo ngiye kugura imodoka, ngeze inaha mu Rwanda ibyangombwa nyine biranga, ariko iyo mu rugo rwose irakora. Uzi ukuntu nari narakubuze ngo nkwe impano yawe? Koko nari narayizanye. Wambonye rero, ubwo urayimpa. Vuba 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 na bwangu, kuko tugere tugende nyiguhe. Gira ubwenge. Hasi kandi nkawe uteye uturutse. Gira ubwenge sha, wowe n'umu chérie wawe, amafaranga ni ayanyu. Amafaranga? Amafaranga ni ayanyu sha. Ariko se kandi ibi ni ibiki? Amafaranga ni Mvuye ayanyu. kugura imodoka mu Burayi ejo bundi, none utangiye kunziza amafaranga. Buri muntu ura kandi nahamagara polisi aka kanya zikaza. Polisi se? Polisi ibiki ku mifungo yanjye man? Aya se ni ayawe? Ehe, ni ayawe, ndetse wowe nari ayande wanjishiwe. N'undi munsi. Si umukobwa ara uza. Se chérie, uri igisambo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. N'ayanjye, n'ayanjye, n'ayanjye. Ni gute gaba yagawe kandi agaragara? N'ayanjye. Aya ni ay'abagabo. Abagabo se nibo bagenda bonyine? Aho ufite igitekerezo. N'ayanjye, n'ayanjye, n'ayanjye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amafaranga mwabageneye ba mwabashenzi, muzi wayashyizeho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.